Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, shalom shalom, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, ni umunsi Imana iduhaye, ni umunsi Imana iduteguriye kugira ngo tuwishimiremo, tuwunezerwemo, ni ukuri reka nkubwire, shima Imana, vuga ineza y'Imana, vuga imirimo yagukoreye, ushime Imana, witerere hejuru ushime Imana, nubwo hari ibintu bitameze neza ku buzima bwawe ariko hari ibyagenze neza, hari ibyo Imana yakoze urabibona ko Imana ibikoze, hari uburwayi yagukijije uravuga ngo ni Imana yagukijije uburwayi, hari ibintu byinshi yakoze, wabonye akazi mu buryo butunguranye, wabonye akazi mu buryo wowe utazi, ayo ni amashimwe Imana yagukoreye, ni ibitangaza, ni igitangaza cy'Imana, Imana yigaragarije ku buzima bwawe. Niba yarabashe gukora ibyo, ongera utekereze usubize amaso inyuma uvuge ngo Mana, hari ibyo wakoze ndabibona, none ndacyakwiringiye, ndacyagushikamije amaboko, ndacyakutumbiriye. Imana ishimwe. Ongera urebe ibyo Imana yagukoreye, usubize amaso inyuma. Muri iyi mbyuzuye Mwuka avuga ngo dusubize amaso inyuma, hari ibyo Imana yakoze. Imana ishimwe. Reka nkubwire, shima Imana, shima Imana, haleluya. Imana irakora n'ibindi, Imana irakugirira neza, Imana iraguteza izindi ntambwe, Imana iragukiza uburwayi, Imana iragukura ahantu umaze igihe kinini wicaye, Imana iragukura ahantu umaze igihe kinini wigunze. Imana ni nyembaraga. Haleluya. Mwebwe mubana natwe kuri Dufite Imana TV, Imana ibahe umugisha. Mwebwe mudahwema gusharinga ijambo ry'Imana murihereza abandi, mbasabe umugisha ku Mana. Data wo mu ijuru abiteho, Data wo mu ijuru abagirire neza, Data wo mu ijuru. Haleluya. Tuba dufatanyije ivugabutumwa. Imana ibahe umugisha rwose. Haleluya. Mu byo mwifuza gukora byose, Imana yagura ibitekerezo byanyu, Imana yagura imbago zanyu mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Daniyeli, ibice ni 3, turasoma n'umurongo wa 25. Haravuga ngo, arababwira ati dore ndareba abantu bane babohowe bagenda mu muriro hagati, kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Imana ishimwe. Nebukadinezari yigira ku muryango w'itanura ry'umuriro ugurumana, aravuga ati yemwe ba Saduraka na Meshaki na Abedenego, mwa bagaragu b'Imana isumba byose mwe, nimusohoke muze hano. Nuko Saduraka na Meshaki na Abedenego baherako bava mu muriro, maze abatware b'intebe n'ibisonga byabo n'abanyamategeko n'abajyanama b'umwami baraterana, barareba abo bagabo, basanga umuriro utashoboye kugira icyo ubatwara, kandi umusatsi wabo wo ku mitwe yabo utababutse, n'imyambaro yabo ntacyo yabaye, habe no kubanukaho, no kunukaho umuriro. Imana ishimwe. Nebukadinezari aravuga ati Imana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego ishimwe, niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringira. Imana ishimwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Aba bagabo b'Imana, aba bagabo bemeye guhamya, aba bagabo Saduraka na Meshaki na Abedenego ni abagabo bari bizeye Imana, ni abagabo bahamyaga Imana, ni abagabo batashoboraga kuva, ntibigere batandukira icyo Imana yavuganye nabo. Imana ishimwe. Bari bafite kwizera, baravuga ngo naho Imana yabo itabakiza ntabwo babasha gutandukira Imana bizeye. Imana ishimwe. Bari bafite kwizera, bari bafite kwaguka mu bitekerezo byabo, bari bafite kumva yuko naho Imana bizeye, naho Imana bakurikiye, naho itabakiza, naho itabakura mu itanura ry'umuriro, ntabwo barabasha gupfukamira ibigirwamana, ntabwo barabasha gupfukamira abantu. Imana ishimwe. Ngo bizere Imana mu buzima bwabo. Haleluya. Yesu ashimwe. Oh, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Bano bagabo ni icyitegererezo cy'ubuzima bwacu. Reka nkubwire, bano bagabo bizeye Imana ku kigero Wowe ubwawe utakumva. Ese wowe iyo ugeze mu bigeragezo, ese wowe ugeze mu makuba, ubasha gukomeza kwiringira Imana? Ubasha kugera ku kigero wumva wakwizera Imana? Ngo aba bagabo Saduraka na Meshaki na Abedenego ngo bategeka ngo abatware ngo n'ibisonga, ngo Saduraki ngo arategeka, Nebukadinezari ngo arategeka, aravuga ngo aba bagabo Saduraki na Meshaki na Abedenego ni mubabafate mubajugunye mu muriro. Ngo barababoha, ngo barababoha, ngo barangije babajugunya mu muriro. Oh, umva uko kwizera! Baremera babajugunya mu muriro, ariko ntibagira icyo bumva bafite confidence, bumva hari Imana iri kumwe nabo. Imana ishimwe. Ese no mu kibazo wumva uri kumwe n'Imana? Ese no mu kibazo wumva Imana iri kumwe nawe? Ngo babajugunya mu muriro. Imana ishimwe. Ariko reka nkubwire, baba bari kumwe n'Imana, bari bari kumwe n'Imana. Ngo babajugunya mu muriro. Ngo Nebukadinezari ngo yegera umuryango ngo arebe aba abagabo bajugunye mu muriro, ngo arebe ko hari icyo ngo arebe ko hari icyo umuriro wabatwitse, ngo arebe ko mbese ubuzima bwabo bwarangiye. Oh, ngo abona ahubwo ngo aravuga ngo gusa ko twajugunyemo abantu batatu, tukaba turi kurebamo abantu bane mu muriro ngo bagendagenda. Oh, haleluya! Ngo bagendagenda. Ngo Nebukadinezari biramucanga. Oh, ngo aravuga ngo uwa kane se ko mbona asa n'umwana w'Imana? Imana ishimwe. Ariko ibaze, bajugunyamo abantu batatu, bari kubonamo abantu bane, ngo kandi ngo bakabona ntacyo babaye. Bari bazi ko byarangiye, bari bazi ko bapfuye, bari bazi ko umuriro wabatwitse. Ngo umuriro ngo barawukongeje ngo inshuro zirindwi zose. Ngo mbese urumva uwo muriro ukuntu wari umeze? Ariko Imana ibarindira no mu muriro. Reka nkubwire, Imana izakurindira no mu kibazo urimo, Imana izakurindira mu burwayi, Imana izakurindira mu bintu biguhangayikishije, Imana izakurindira naho utakagombye kurindirwa. Imana ishimwe. Imana yacu ni nyembaraga, Imana yacu ifite ubutware, Imana yacu, reka nkubwire, itandukanye n'ibyo abantu bibwira. Ngo babajugunya mu muriro. Haleluya! Ngo Nebukadinezari aravuga ngo se ko tubonamo abantu bane, twajugunyemo abantu batatu? Oh, haleluya! Ngo barangije ngo baterana ikubana ikubagaho, ngo inama ngo iraterana, ngo baravuga ngo mugende, ngo Sadrake ngo na Meshaki na Abedenego. Ngo Nebukadinezari aravuga ngo nimuve mu muriro, ngo nimuze hano. Haleluya! Umva ariko ku murongo wa kangahe ukuntu havuga. Ngo Nebukadinezari aravuga ati Imana ya Sadrake na Meshaki na Abedenego ngo ishimwe, ngo niyo yohereje marayika wayo ngo igakiza abagaragu bayo. Imana yohereze marayika wayo ku buzima bwawe. Imana uyu mwaka tutarawusoza, reka nkubwire mama, uyu mwaka tutarawusoza papa, uyu mwaka tutarawusoza wa mukobwa, wa musore we, Imana yohereze marayika wayo igukize intambara warwanaga nazo, igukize uburwayi, igukize intambara, igukize amakuba, igukize uburwayi, igukize ubukene. Ngo ni Imana ngo ya Saduraka na Meshake na Abedenego. Oh, ngo niyo yohereje. Umva ariko, ngo aba bagabo ngo bashima Imana, ntabwo bigeze biyandurisha ikibi, ntabwo bigeze bapfukamira ikigirwamana, no, ahubwo batumbiriye Imana. Mu kibazo jya utumbira Imana, mu makuba jya utumbira Imana. Ngo niyo yohereje ngo marayika wayo ngo irabakiza. Reka nkubwire, Imana yohereze marayika wayo, haleluya, igukize ibyo uri kurwana nabyo. Wowe rega ntabyo washobora, wowe ntacyo wakwimarira. Reka nkubwire, uretse Imana yonyine yakurwanirira, uretse Imana yonyine yaba mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya! Reka nkubwire, ngo ba Sadurake na Meshake na Abedenego ngo bava muri uwo muriro. Icya mbere, first one, nta mwotsi ubanukaho, ari bazima, umusatsi wabo umeze neza, imibiri yabo imeze neza, ngo bavamo ntacyo babaye. Haleluya! Reka nkubwire, kuko Imana yari yohereje marayika wayo, irinda aba bagabo, ibarindira mu muriro, ibarindira mu itanura ry'umuriro. Reka nkubwire, Imana izakurinda no mu kibazo urimo, Imana izakurindira no mu makuba urimo, Imana izakurindira no mu burwayi. Reka nkubwire, ntacyo kibaye, senga, ntacyo kibaye, ongera wizere Imana, ntacyo kibaye, ongera wizere Imana. Imana iri kumwe nawe. Haleluya! Imana iri mu buzima bwawe. Ngo Saduraki na Meshaki na Abedenego ngo bava mu muriro ngo nta n'umwotsi ubanukaho, ari bazima, imyenda yabo ari mizima. Babajugunyemo bababoshye bazi ko birangiye, ariko. Birahinduka. Reka nkubwire, bigiye guhinduka. Abantu bari bazi ko wapfuye, abantu bari bazi ko ubuzima bwawe bwarangiye, ariko Imana igiye kubana nawe. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu, uyu muntu wese umugire neza, mu izina rya Yesu Kirisito, amen.